None se ariko kuroba habamo technique, man. Technique, man, ariko se nta iragukurura? Byihoreye, turaje ture njyewe uburyo ndoba hepfo no haruguru. Ariko se Njyewe tayari, urabona ngaho rero si ubwo muba mwaje mwiteguye. Reba, njyewe ni hepfo no haruguru. Uko ufite ubuhanga ma. Ndi kumva inkurura, reka ndekare. Reba wenda wabona tubonye. Ye baba we! Nabibonye. Ntabwo ari uwo mwana, ntabwo ari uwo mwana. Yababaye kabisa. Gendera nyine, gendera nyine, wowe nta buhanga wifitiye. Mbere ndajomwe, man. Ah, mwebwe muri abafeke. Ntacyo, ndacungira ahandi. Ah, pa. Mwebwe muri nta byanyu wa. Byereka nkwereke. Ni dayimoni, ni dayimoni, ni dayimoni. Muntabare, muntabare. Turababwiye ngo mwaje mutiteguye. Sinzagaruka, sinzagaruka. Kababayeho uretse ikintu buriya wenyine kubera technique. Asa wowe wowe, aha wenda wowe wasanga. Reba reba, noneho igihe siyo siyo Ariko man, urabona uriya muginga buri urobye ifi, twebwe twarobye umubu. Sha. Reka nkubwire, reka tujye kuyimwambura, man. Tubyina, reka twimwambure. Ahubwo wowe ufite imbaraga zo gufata muryamishe hasi, genda mu nyagaturuka. Ahubwo tugende. Agaswe. Salama boss. Salama, man. Neza bite? Ndabona wafatishije wa kintu wafatishije. Wese. Neza bite? We byagenze neza se. Kandeba hose, mwana, zana kabeho gaswere kure. Uraduhawe cyangwa ntabwo uduhawe? Aduhari. Uraduhawe cyangwa ntabwo uduhawe? Gaswere, zana. Nindobani yangiragiye yaba mana ndagirane nuko bisambo banjyanye ibyanjye byose, barabyibye. Amafi yanjye nari narobye yose barayantwaye, bariruka. Yeko mana we, ndapfuye we! Sigaho, ma. Muraza ujya he? Umuntu w'umugabo ararira. Muraza ujya hera? Ega, dore wa mutipe nagaze none. Yeko mana we! No, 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 no. Yeko mana we! Ibintu mbonye ntabwo nari nsanzwe mbizi mu Rwanda. Mbese man, kuri ubaye. Nzi bahambirwa, nirobeye amafi none barayantwaye. Mana y'u Rwanda. N'indubani yahise irohama. Mbese ubwo uri kuruzwa n'amafi? Ni amafi nyine. Ngwino nkwereka. Ngwino ntahari, ariko urashonje se? Nanashonje. None se rebe iyo nda, rebe iyo Ngwino nda. ntahari, Rebe iyo tugende nkwereka ahantu nateze. nda. Ntahari bitu. Reka nze yenda ndabonera indamu y'umunsi. Twigende. Eh. Dore ngaha. Uraceceka nyine. Ngaho gaceceka. Cyangwa mwimbise musiga muri Nyabarongo gahambira. Hano se? Hano rero ndanaba no yababa mana nsaga iyo reba nta n'ikintu kirimo naho, ndetse nziranye n'imbwa gusa, nziranye Gute? n'imbwa gusa, nziranye n'imbwa. Ni njyewe uri kubwira. Ahubwo dore hariya ndahabona, uzi ko mpabona ifi, iriya niyo iri gutora. Reka njya kureba yenda nzimbirishe nkoresha intoki. Ndetse wayikuramo. Reka tujyane. Noneho imbwa ziragiye. Nabona amarariro, mana we! Ariko ubundi yabibonye inyama. ni gute barobesha intoki ubu? Ntabwo Bashyizeho imikwabo biranga. Ntabwo ubizi, ntabwo ubizi. Reka ndebe neza. Hari ibigerageza. Wasanga ariyo, wasanga ariyo, wasanga ariyo we. Ngiye. Ngiyi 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 ngiyi. Mana ushimwe, Mana ushimwe. Sasa reka tugende twirye, man. Reka tugende, reka tugende.